Ubu urabahaza. Ye. Yewe abanyagwa bampenze ku bugari. Umwana rero urabona ko uriya musore azi gusonga. Isosi iraryoshye pe. Iraryoshye. Wagira ngo niyo muri hoteli y'inyenyeri eshanu. Kanyombya! Kavuna amato Kanyombya! Karame! Cyane rwose uraga namaranye nawe igihe kinini ndamuzi. Ariko rero iyi sosi nta nyama zirimo. Inyama? Kandi arazi umutima. Ubu nizo ni ngombwa kurya inyama buri munsi? Ubu nsigera namuhamagare yari hehe? Niko kato inyama nagutumye ziri hehe? Rwose magu ni impamo y'Imana, ndagenze nguruka isoko ryose, ndagenda nshaka inyama ndazibura. Ahubwo ameza yari yuzuye isazi gusa. Ngeze muri papeteri nsanga inyama zashize, ngeze muri laboratoire nsanga inyama zashize, ndagenda ngeze muri imprimerie zose nta nyama nabonye. Ahubwo naguze agasupu k'intuza, akantu k'agafu k'ubunyobwa, nkora agasupu, urareba ko nako karusha isosi y'inyama, nako nirurangiza. Ninde se wakubwiye ko ubunyobwa busimbura inyama? Hano inyama ni inyama, inyanya ni inyanya, n'ubunyobwa ni ubunyobwa. Urumva? Ndabyumva. Ntabwo basimbuza inyanya ubunyobwa. Ndabyumva, nari kuzana si inyama y'isazi, nari kuzana inuzi y'isazi ikaba ari zikitwa inyama. Jya umenya ko hano atari mu batindi. Ariko n'isosi ntabwo ari inindi. Wowe isosi yose uyimumenyeho, sindarya sindagira gute, niba utari uyishoboye njye sinari kuyirya. Icyo urabona ibi ngibi ari byo. Kuzana ibikozi bidafite icyo bizi. Aza akazi, ikibazo ni uko buriya yaziuziye. Ubu se ndarya iki? Rata patro, noneho nawe nyikorezaho ubugari nangwa se ukoze muri ngiyi jojoberaho. Rwose. Ibi se ni ibi. Nta mukozi ufite. Ariko ntacyo apfa no kudushimisha ubuze neza. Nakaragara. Basi vi imbere y'abantu. Imbere yawe si ibi ni ibintu koko. Kujojoba bigize aha ngaha ni ibintu. Ihangane Kanyo. None se ko wangije n'ubugari, none nimuburisha ibi ngibi byaguyemo. Ibi se ni ibi.